nanyajwe bwa mbere. Hari umunsi umwe mvuye muri dushe mvuye gukaraba, nambaye isume, ndagenda ndaryama ku buriri ntuje nyine kumwe umuntu aba ariko haba hashyushye ariko izuba akumva yuko atahita yambara. Mara kwisiga, mara kwitunganya mvuye muri dushe, ndangije ndyamye ku buriri meze neza nyine ndaho ndi gufata n'akayaga, numva n'isume iranshyuhiye ivanamo. Ubwo rero kuko icyumba cyanjye idirishya ryari rifunguye kugira ngo hinjiremo umuyaga mwinshi, nakomeje kuryama ndimo ndakinisha amaguru yanjye, nyine ndi kuyakinisha. Ndangije sinzi ukuntu nahindukiye gatoya ndebye muri rya dirishya, mbona umuntu arimo arandunguruka, ndikanga ngira amatsiko, ariko ntekereza yuko kuko nari ndi kureba muri telefone nangiye kureba ibintu bidahari. Ndabyuka ndeba mu idirishya mbura umuntu, ndongera ndagaruka ndaryama uko nari imeze, ariko mpindura positeri ko nari ndyamye nubitse inda, mpita ndyama ngaramye kugira n'umugongo uruhukemo neza. Ndangije ubwo ngubwo nongera kubona umuntu uri kundunguruka, ndavuga ati ntabwo bishoboka, ntabwo bibaho. Ndangije noneho njya hanze ndazenguruka njya ku idirishya ryanjye ahantu riri, nsanga nta muntu uhari. Birancanga, noneho ngarutse ndavuga ati ntabwo ibyo bintu byambaho kabiri nta kintu gihari. Mpita nkenyera isume yanjye ndaryama nisanzuye. Noneho hashize akanya nkiri muri telefone, noneho mbona mu idirishya bibaye bisa nkaho byijimye. Ndebye mbona hahagazemo umuntu, ndebye mu kureba nsanga ni umuturanyi wanjye, umuturanyi nyine twari duturanye, umusore wabaga muri geto yo hanze. Ndangije ndavuga ati se ni wowe? Ni uri gukora icyaha? Ni weho wahoze undunguruka aha ngaha? Aba arasetse, ubona ari kundebana amaso y'irari, ubona amaso yacitse intege, ari kundeba ukuntu, ari kundeba icyoroshye, yoroheje amaso koko cyane. Ndamubwira ati ni wowe wari uri kundunguruka? Araseka aramwenyura, nta kindi kintu yambwiye. Ahita ambwira ngo none se iyo ukomeza ukaryama uko wari uryamye ko byari byiza. Ndamubwira gute? Ako gasume washyizeho se buriya kari ngombwa n'ubu bushyuhe? Numva isoni ziranyishe, kuko urumva umuntu aha ngaha babonye byamweretse, ntabwo umuntu yaje gutya gusa ngo ahita avuga ngo ndakubonye, uwo wamweretse. Isoni zimaze kunyica mbura icyo nkora, ariko nyine ndifata nyine sinanamubwira nabi ko ibyo ntacyo bimaze, yari yambonye. Ndangije ndamubwira ati zenguruka uzibimbwire neza. Nanjye ubwo nsohoka mu cyumba duhurira muri salo, yicara hirya nicara hino, nkajya mureba kuko hari hashize n'iminsi mikeya ndongowe, nyine nta mbaro naherukaga muri make. Numvaga nanjye mfite utuntu tw'udushagarira. Ikindi byongeyeho nta muntu wari uri hafi yanjye kugira ngo abinkorere, numvaga mbikumbuye, numva ubushagarira bwaranyishe nyine mu gitsina. Birangije nanjye mfata umwanzuro, namubwira ati ngwino zenguruka tuvugane. Araza, amaze kuza aricara, nkajya mureba, akandeba, akabona uburyo ndi kwirya, akabona uburyo nyine turi kuvugana, nkabona nawe aranshaka, ngo nanjye ndamwihorera. Hanyuma arambwira ati wampaye amazi. Gusa nanjye uwo muhungu numvaga mushaka, ariko si iby'ako kanya kuko twari dusanzwe duturanye nari muzi. Nanjye ndavuga nyine numvaga mushaka ko yari bogari cyane, nkajya numva ndamushaka biraho, naramwikundiye nyine mbona ari cyiza, bitewe n'ibigango nabonaga gifite, nabonaga gishobora kuba gifite imboro nziza cyane. Ariko nyine ageze muri iyo nzu mbura aho muhera, kandi nawe nkabona aranshaka ariko yabuze aho amera. Ku mwana baba batavugana ibintu byinshi, bataziranye ku bintu byinshi, ari ugucaho musuzanya gusa. Biramucanga nanjye birancanga, antuma amazi
njya kuzana amazi, ariko mu kuzana amazi niga amayeri, ndagenda mu gihe ndi kumusukira amazi ko nari nyazanye mu kabido n'ikirahure, negutse isume nari nayoroheje mu mabere, negutse isume iratakara, nta kintu na kimwe nari nambaye. Nawe wari ugiye gutora amazi ntabwo yayarebye, ntabwo yarakiyafashe, ko amazi ntabwo yari yaramuzanye muri urwo rugo, kuko nawe urugo rwe rwari rufite amazi yo kunywa. Arangije arandeba, twese turarebana, mbura gutora isume, mbura ikintu nkora. Arandeba, arahaguruka gake gake, agihaguruka mpita mbona yashyukwe, kumwe nyine umuntu aba yambaye imyenda yo mu rugo, yambaye ikabutura itamwegereye nyine yoroheje, nk'umuntu uri mu rugo nyine utasohotse ngo ajya hanze. Mpita mbona yashyukwe, nanjye mpita numva mbuze uko nifata, numva isoni ziranyishe kubera nyine kureba umuntu w'abandi. Ndangije araza aranyegera, ahita aho kugira ngo aze imbere yanjye ahita nzenguruka njya inyuma, kuko imisatsi nayo nari nayifunguye, ibisuko nari nsutse nari nabifunguye kugira ngo bifatemo akayaga kubera ubushyuhe bwinshi. Ajya inyuma abyigiza, abishyira ku rundi rutugu, atangira kunsoma mu ijosi, azamura ansoma mu mugongo, ari n'akamaboko ye yayazanye imbere akajya ankora ku mabere. Arangije nanjye numva ndamushatse, nongera kubura imbaraga zo guhagarara kubera umushyukwe, numva mu maguru byanze, numva nkomeje nyine kumva nzi ukuntu nyine byandenze, ntazi n'isi ndimo. Umuhungu nawe abibonye gutyo aba aramfashe, andyamishije mu ntebe. Akimara kundyamisha mu ntebe aranyitegereza, areba imiterere yanjye, areba mu matako yanjye neza, ariko ankora ku mabere. Araza andyama hejuru, aransoma, amanura ikabutura igice kimwe cy'imbere kugira ngo abone uko ayikuramo, kugira ngo n'uburyo akora imbere ye. Amaze kuyikuramo aranyegera, araza atangira kujya yikoza kuri rugongo gake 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 gake, kubaho gake gake. Numva noneho ni byiza, numva birandenze, kuko numvaga ariko agiye kunyicisha umushyukwe, nkumva birandenze, numva nshaka kurangiza. Gusa nawe yarakindishije, icyo gihe yarakindishije, yandishije igitabo cya daje. Arangije akajya ashyira nyine agakozaho gatoya, ubundi akongera akareka, akansoma, akankora ku mabere, akansoma ku mabere. Arangije arongera arayifata, akozaho, atangira kugenda asunikamo gake gake. Numva ari byiza, ariko numva bivanze n'uburibwe, kuko yari afite ikiboro kinini cyane, kuko cyari gifite n'umutwe munini, ubona ko kwinjira byabanje kuba intambara. Ariko nyine kuko nari natose noroshye, byaroroheje aho ngaho, nta n'umuntu wagiye gushaka ngo agakingirizo, oya, twabikoreye aho noroshye. Arasunika rimwe kabiri, noneho afite ukuntu yasunikaga asa nk'ujyana hejuru, ahita numva sinzi kumwita, numva nshaka kunyara nyine, nkumva sinzi ibintu nyine ndi kumva ukuntu bimeze, sinari nzi ibyo ari byo. Arambwira ati rekure, akabibona kuko byasaga nkaho ndi kumwirekura kugira ngo ibyo bintu bitaba. Arambwira ati rekure, mu kajwi gatuje, yandeba neza. Arambwira ati rekure bebi, nanjye ndirekura, ngiye kumva numva ibintu bishyushye, numva ndanyaye. Ni ubwa mbere byari bimbaho mu buzima bwanjye, ariko byari biryoshye pe, byari biryoshye ku rwego nanjye ubwanjye ntashobora kwiyumvisha ko ni ubwa mbere umuntu yaranyaje.